Log Talk Radio. Abakunzi baragiye menye kwatuza kandi bari kaze mu biganiro byacu byo kuri uyu mugoroba ni Christine Jean Paul mu kiganiro gihe ni iki turi ku itariki ya 10 kwezi kwa gatanu mwaka w'2022 ikiganiro cyacu ro mu kanya kiraba gitangiyeho tugiye kurebera hamwe uburyo imirwano turaza kuganira ku mirwano y'ubuyi Burundi aho bivugwa ko ari abanyarwanda bivugwa ko ari abanyarwanda bateye muri kiriya gihugu mu nkuru zasohotse mu kinyamakuru cy'Ibujumbura cyangwa se cy'Iburundi bavuga neza ko abantu bamaze iminsi cyangwa se abantu bateye mu Burundi ari abantu bari bamaze iminsi ari mu ishyamba rya Kibera ariko batanavuga n'ikirundi ahubwo bavuga inyarwanda ibi rero icyo bishatse kuvuga gusa ni ukuvuga ko urwishe yanka rukiyirimo umugambi wo guhungabanya umutekano w'i Burundi uvuye mu Rwanda urarimbanyije ku zindi nkuru turi buze kuganiraho ni inkuru ya Miss Rwanda. Miss Rwanda ikomeje kuba sinzi navuga ko ari umuyoboro ari tine ya exploitation y'abanyarwanda n'abanyarwandakazi aho noneho bafunga abana kubera ko badashaka kujya muri uriya murongo wa Jeannette Nyiramongi wo kugira ngo babohoze Miss Rwanda ariko mu buryo balegitimiza ko impamvu bayitwaye ari impamvu z'uburengezi cyangwa se bw'ubutabazi bw'umwana w'umukobwa ariko ubujura bwabo bashatse kubuhisha cyangwa se kubutingira ikibaba mu bindi turibuze kuvugana ni ibijyanye na ruswa aho abantu batareshya imbere y'amategeko ubwo ubona ko bampora iki bafungiwe mu rugo yemere gukora za tweet nubwo bamwe mu banyarwanda ba media z'u Rwanda zivuga ko ntabwo bampora iki atweetinga ahubwo baribaza wabo haramutweetinga ngo kubera ko iriya tweet ye nimwe gusa yasohotse ndetse ngumuhamagaye kuri telefone yitaba ntagaragara indi mikino barimo rero nayo ubwo yenda bazayisobanura ariko kumva ashobora kuba ngo afungiwe mu rugo bikandikwa na RIB tuzi ko abandi bose abanza bakabafotora bakabashyira hariya kuki batamushyize imbere yari bavuga ati dufite kanaka dukurikiranyweho dukurikiyeho ibya kuki niba ari umunyabyaha niba ari umukriminele kuki bafite ubwo burenganzira bwa privacy kandi atagifite ubudahangarwa na Kagame yari amaze kumukuraho icyo cyizere ni byose turabigarukaho muri iki kiganiro mu bindi turi buze kuganira ni gukerezwa kw'abimukira bavuga ko bataravuga igihe bazashyikira bazajya mu Rwanda nubwo byakererewe ariko umugambi wari wakererewe makuru dufite avuga yuko utahagaze burundu ndetse bamwe bakavuga ko mu Rwanda ariko niho babivuga mu kinyamakuru Imvaho nshya kiravuga ko babwiwe umunsi ngo cyangwa se igihe abambere bashobora kuba bagerewe mu Rwanda kuko babwirwa ko ibintu byabo birimo bidindira kubera yuko ngo batarajya mu Rwanda ngo batangire process y'impapuro hakiri kare iyo rero gahunda ihari niyo kukomeza kubohereza mu Rwanda ariko hari imvururu cyangwa se ubwumvikane buke hagati y'abanyapolitike muri mu Bwongereza ku bijyanye n'iki kibazo ku buryo nubwo byaba bitarashoboye guhagarika burundu uyu mugambi ariko byarawukereje ndetse tora aherutse kuba nubwo abongereza twaganiye bavuga ko ntaho bifitanye isano n'uyu mushinga wa ubwawo wonyine cyangwa se ariwo waba waratumye uzana resulta zasohotse muri iki cyumweru mu matora y'abadepite amaze igihe kinini cyangwa se local elections zabaye muri mu Bwongereza ejo bundi musibe ejo cyangwa ejo mumbabarire ejo bundi muri weekend nuko ishyaka rya Prime Minister Boris Johnson ryatakaje imyanya igera ku ijana abaparlementarian bagera ku ijana cyangwa se imyanya y'abantu babo bagera ku ijana bakavuga ko nubwo iki atari cyo cyonyine cyababujije iyo myanya ariko hari byinshi n'iki cyemezo ubwacyo kirimo reka rero nsoreze kuri iyi nkuru ya Rusesabagina nababwiye ko nzabaha update uyu munsi kuri ku bya Rusesabagina kubera ko Leta y'u Rwanda yahawe iminsi yo kugira ngo ibe yarashoboye gusubiza kubyiregwa mu rukiko aha ngaha muri Amerika muri civil court aho baregwa ibijyanye no gushimuta kidnapping ya Rusesabagina mu byo babanje kuburana nuko babashobora kuvuga ko bavugaga ko
badashobora kuburanira muri Amerika cyangwa badashobora kuburaniza imanza nk'izi kubera ko ari guverinema bafite government immunity cyangwa se governmental immunity ubudahangarwa ariko amakuru atugera avuga ko icyo ngicyo kitakiri ntabwo icyo kikiri ikibazo ahubwo azaburana bagomba gukora igindi bisigaje no kuvuga ngo ni admit or deny mwemere ibyo muregwa cyangwa se mubihakane ibyo rero nibimara kurangira nibamara kuvuga bati turahakana ibiri kubiye muri iki kirego cyangwa se turabyemeye n'ibintu bibiri icyambere nibavuga bati turabihakanye hakurikira procedure y'ibyo bita discovery inaha rero ni ibintu akenshi banza biri muri sisiteme ya etazi ndumva atari ubwa mbere nambivuze ahangaha yo guhanahana ibimenyetso mufite bigaragaza yuko ibyo murega mufite ishingiro atari urubanza ruri frivolous cyangwa se rw'amahugu noneho mukabiha indi team ntabwo muha urukiko murabihana ababuranira Kagame na FPR bahabwa ibyo aba lawyer ba Rusisi bagena bafite aba lawyer ba FPR nabo bakerekana ibyo bafite ariko mwarabyumvise muri press conference yabari abaloya barasaje n'abavuze ko bafite ibimenyetso bigaragaza yuko hari ndidiba ngo umara byumve nako ko aramwimviye businge avuga ati ninde wahakanye ko tishiriya ndege imwe mwayishye ati yes nitwe twayishye kishi ndege kandi facture na resi barazifite n'amagambo ya leta y'u Rwanda wari umuvugizi wa leta y'u Rwanda avuga ati twarabikoze kandi noneho muri ya press conference bavuze ko izo resi zigaragaza ko zishyuwe n'umu finance umuntu financial control wo muri president banyarwanda kazi bakunzi ba radio iteme bakunzi b'ikiganiro igihe niki ikiganiro cyacu kiraba gitangiye mu kanya mbere yuko ariko tugitangira reka nkuko maze kumenyera tubanze mufate akaruhuko k'amasegonda makeya hanyuma tugaruke tujye ku ngingo ku yindi kudeveropa kubera ko nizikomeza kubikora itohoza nuko Rwanda Air ishobora kugabanya route cyangwa se inzira yajyaga mu Rwanda Air ishobora kugabanya amayira kubera itangiye kugira ikibazo cy'igihombo basigaje bafata indege nkeya akazo bashyira mu kirere kubera esansi barayibuze amafaranga ntayo bafite noneho n'abazigendamo ni bakeya badashobora kwishyura benzine cyangwa se amavuta atwara indege ku buryo abatwara abagenda muri Rwanda ya nibo batangiye kwishyura batangiye kujya birwa barara amahoteli atari ngombwa basigaye barara ku bibuga by'indege amasaha n'amasaha ibyo rero bikaba bizana umwuka mubi ku buryo hamwe mu bibuga by'indege by'i Burayi barimo biga nibo bibaye umuco bagiye kuzababuza kuzajya baza kuri ibyo bibuka ni dosiye ikomeye cyane iracyari mu iperereza iracyari mu ntangiriro ariko icyo ni ikimenyetso kimwe mu bimenyetso kigaragaza ko iyi ngoma ibyo yari yarigize byose bigiye kubagaruka
mu maso yabo babibona ntabwo ari kera. Indirimbo ya Benu Tabana y'igihe n'iki nta na rimwe yigeze igira igisobanuro kurenza iki gihe. Igihe n'iki umuntu wese ari uri kumwe natwe ari abari mu Rwanda ureba ibibera hariya ku butaka bw'u Rwanda akareba ibiriho birambuka ku manywa y'ihangu nawe ndeba Focus on Africa uyu munsi mu gitondo kuri BBC yerekana ivuga ko bafite impungenge ku bihugu byinshi bya Afurika hashobora kuzaza ikibazo cy'umutekano muke ushingiye ku bura ry'ibiribwa ry'abaturage kuri ubuzima bwabo buhenze barabyita ko ari intambara y'Ukraine kwerekwa bamwe barya imigati yarahenze ariko mu Rwanda ho ntabwo ari byo gusa ni ibikorwa byo gusafirisha transport y'ibyo bikoresho y'ibyo byo kurya nubwo babibona muri China ibyo bitavuye muri Ukraine bafite icyo kibazo cyo kubyohereza igihugu nka Tanzania sirvuple Tanzania yasutse amafaranga miliyoni 43 z'amadolari muri iyo muri zo kampani za transport kugira ngo ibikorwa ibyo kurya bishobore kugera mu baturage bayo mu Rwanda ibyo ntago bizabaho ahubwo bakiye kuzafata gahunda yo kuzajya biba abaturage bababwire bati niba ufite inkoko nibwo rukundo rw'igihugu gitangira niba ufite urukwavu niba ufite byiri rumwe ruhefe urundi urihe uruhe urujyane yenda se ururye cyangwa urujyane mu ishuri ubwo muri FPR niko gukunda igihugu ni ugutanga ibyawe ntabwo bazigera bafasha umuturage ngo umuturage n'uzafasha rero iki ni nakamenyero ibihugu bita Tanzania ntabwo ari ibihugu biri powerful ku isi ariko kumva ivuga ati kugira ngo ubu economy ikomeze igende tugabanye ikintu cya inflation nuko dushaka ukuntu twafata budget tugasuka muri ibintu bya transport amakompanyi ya transport amavuta agakomeza akaboneka ko bazi kwa henshi 43 nabwo baravuga ko ni nkeya cyane w'igihugu cya Tanzania ni kinini kuruta u Rwanda ariko ntabwo aribo bakene bafite icyambu twe nta n'icyambu dufite ibyo ntabwo Kagame ashobora kubitekereza ntabwo FPR ishobora kubitekereza abadepite ntabwo bashobora kwitekereza kuko ntibatekereza abaturage batekereza Kagame na FPR ni ikikwereka ibitegereje abashobora abavuga bati no ibyo ngibyo bizacaho no kubindi byacu ntibishoboka erega n'uyu munsi reba nabampura iki turi buze kugaruka mu kanya impamvu ajya kurya rutwa hari akagira akavuga ati bwa butore bwanje bukize hasi ti nkiri ntore ya yindi simbuka ahubwo nange ngiye kujya nishakira amaramu iyo bigeze ku gifu cyawe umenye ubwenge ntabwo byaba bikwiye kubanza kugera ku gifu cyawe byakabaye byiza utekereza ukavuga uti ibintu ni bibi ni wrong ibintu ntabwo bikwiriye ukabyamagana hakiri kare ariko iyo bigeze aho igifu cyawe kigiye hari yari cyo kigiye kujya kuvuga cyangwa se ariho hageze ko kigutegeka kubera ko kitariye kubera ko umwana wawe atariye n'ibindi aba bose bazamenya ubwenge bazamenya umwami wariwe umwami wabo ni inda kandi noneho niyo nda nayo niba Kagame atagishoboye kuyifidinga kazaba kabaye bazamenya ubwenge ndababwira ngo ayo makuru sa yanjye nawe mbibona bavuga bati ibyabaye Sri Lanka aho bavuze bakeguza bakavuga ati nta butegetsi buhari nyuma yaho premier minister amaze kwegura baravuga ati ntituzigera turuhuka na president atagiye kuko ntibihagije ubu Sri Lanka abakurikira amakuru barabibona uko bigenda baravuga bati ariko si ikibazo cya Sri Lanka dufite impungenge ko bigiye kujya muri Afrika kubera ko Sri Lanka byateye n'ubukene n'ahangaha burahari no muri Afrika burahari kandi batanze urugero rwa Sudani n'ahandi hose bizagera iyo bigeze kuri iriya ngingo ijyo kuba ngo Kagame arakomeye afite ingabo zose zitarya zizakurikira nazajya mu baturage nabo zibwiye ati genda yikirageze ntabwo yari bikwiye gutegereza iki gihe ariko niho nibareho byategereje bizahazira ikindi cya kabiri iriya manza rusa abagenda bavuze ko nzabapdate nabwiye ko nzabwira uyu munsi ntabwo birabaho bizaba je hari benshi ndamwaratumiwe nanjye ndimo ko hari briefing hari press conference zindi zongera gutangwa ejo bundi kuwa kane
umunsi w'ikiganiro uyu munsi rero nzaba mbafitiye amakuru mashyashya ajyanye n'uru rubanza. Banyarwanda, Banyarwandakazi, bakunze ibiganiro byacu, reka rero twongere mbashimire nako kuba turi kumwe muri iki kiganiro. Nari maze kubabwira iby'imirwano, ibyo navuze ko ntatindaho bitinzeho birenze ndetse ndagira ngo ariko mbanze mpe ikaze Tabita kugira ngo mbanze menye ko natangiye ntamufite. Nawe nibaza ko tube turi kumwe muri ikiganiro. Tabita niba unyumva ndagusuhuje kandi ngo ikaze muri ikiganiro. Niba unyumva wambwira ko unyumva noneho ngakomereza aho nari. Jean Paul ndakumva, ndagusuhuje. Muranyumva? Ndakumva. Ndagushuhuje n'abadukurikiye abakunzi ba Raditeme. Merci. Turi kumwe. Urakoze cyane. Urakoze cyane, nagira gusa ngo mbanze menye ko turi kumwe. Noneho ahasigaye ikiganiro cyacu ngikomerezaho twari tugeze, ndaza kuguha ijambo mu kanya. Hari ibyo navuze nifuza kuri buze gutangaho ibitekerezo cyane cyane ku bya Miss Rwanda, kuri ruswa. Ni nabyo ngiye kugarukaho, ibindi byinshi nari namaze kubivuga mu ncamake, ariko mu kanya ndagira ngo tuze kuva imuzi y'ibibazo. Mfite n'ama audio nshaka ko tuza gushyiraho, ariko mbere y'uko njya kureba ibintu bya Miss Rwanda ndetse no kuri corruption cyangwa se kuri corruption ruswa yamunze igihugu, ndagira ngo mbanze nsubire inyuma gato ku makuru nababwiye y'imirwano yabaye umutibejo mu gihugu cy'i Burundi, aho bivugwa ko leta y'u Rwanda, ntabwo bavuga ko ari leta nya leta, bavuga ko abateye mu bashatse guhungabanya umutekano mu Burundi ndetse hagapfamo umusirikare umwe w'u Burundi n'abandi bagakomereka bakeya, harimo ndetse nako ntabwo harimo n'abanyarwanda bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, ntabwo bavuze ko bavuga ikirundi, bavuze ko ari abanyarwanda bateye mu Burundi. Ibi nta gitangaza kirimo ku Rwanda, aho bamaze kubona ko bagerageje kubwira perezida Evariste Ndayishimiye kuza bagahanagura ibyo bakoze byose, abo bahitanye bose muri Bujumbura, amanyanga yose bakoreye hariya i Bujumbura, ngo bayayibagirwe ngo kugira ngo bakore ubucuti hamwe na Kagame, ngo kuko umwanzi wacu yari Pierre Nkurunziza, none yaragiye ahasigaye wowe dushobora kubana, ibindi byose no ntaho ntubyiteho. Selfishness ziriya zose dusanzwe tuzi kuri FPR. None basanze perezida Ndayishimiye yihagazeho, baravuga batereka noneho tumuteze insecurity mu gihugu, harimo gufunding imitwe haba mu bice bya muri Congo, haba ndetse no mu Rwanda mu bice bya za Kibira muri ariya shyamba bagabanye, ariho noneho iyo mitwe itangiye kunyura, kandi bamwe barafashwe. Ntabwo ari ukuvuga ko aya ari amakuru tuzageraho tukabura ibisubizo byayo, tuzabonye amakuru ashingiye kuri kiriya gitero, kubera bamwe mu bantu bateye kiriya gitero barafashwe, bamenya abari bo, ntabwo bavuga ko ari Abarundi. Ibyo byose rero bikazagaragara mu minsi iri imbere. Mwibuke yuko ya nama y'ukuri igihugu ntahiraye, iriya mitwe yitwaje intwaro muri Congo, umugambi bayifitiye ntaho wagiye. Kagame rero we ahubwo aravuga ati reka nkaze umurego muri iki gihe, mfate ihene igihebeba kugira ngo nibajya gutangira guhashya iyo mitwe nzabe jyewe naramaze gusitoringa cyangwa se nagasubira gushinga ibirindiro, namaze gushinga ibirindiro mu Burundi. Icyo nzi cyo numvise mu Rwanda, numva ari radiyo nkunze kuyikoraho referanse y'uwitwa Popote avuga ngo ukuboko ngo urutoki rwamenyereye gukomba ngo ruriniwe ngo rurahengama niba ngo ruhora ruhengamye. Navuze ni koko ubu ni Kagame nyawe, agiye i Burundi muri Congo ntarahakira, i Bugande ntarabikira, ibya Rusesa bagena ntarabikira, ni urutoki koko rwamenyereye gukomba ruhengamye kandi ruzahora ruhenga. Rwa Kagame
ntanuguruza ashaje kurambuka rugwaza ni machine rwarakombye racyakomba ni Burundi none n'uyu munsi biragaragara ko nta urupfu rw'imbwa n'inyama yenda jewe ni umugani ngiye menyereye nti bwo gukomba namubize ejo bundi urupfu rw'imbwa n'inyama ni naho Kagame azagwa muri iko gukomba kwe so guhengama gusa ahubwo nazahatika ubuzima. Iyi nkuru nzayigarukaho uko izakomeza kudevelopa i Burundi reka noneho njye ku nkuru zacu nyamukuru. Banyarwanda, Banyarwandakazi bakunzi b'ibiganiro bya Radite naho byibuke neza ko mwabyumviye bwa mbere aha ngaha kuri Radite mbabwira ni Jeannette Kagame Nyiramongi agiye gushimuta Miss Rwanda. Nta handi hantu haba mu Rwanda, haba muri opposition hanze, nta yindi radio yari yarabivuze. Nta n'imwe n'uyu munsi batarimo babivuga ku mugaragaro ariko niho bagambiriye. Nicyo kintu bagambiriye. Ibyo twavuze byose 80% bimaze gusohora. Icya mbere byagaragazwa n'uburyo Kagame Jeannette yatangiye kugaragaza impuhwe. Impuhwe za hehe? Impuhwe za hehe? Yagiranye impuhwe yibagiwe ko Alex Mupenda ntabwo yari umukobwa nk'abandi. Izo mpuhwe yagize yazigize ejo bundi nyuma ya Alex Mupenda. Impuhwe za hehe ko n'ubungo babyeyi barimo batabaza batabungo buraza kwimvira umubyeyi wa Miss Elsa niba ari Elsa. Nta mpuhwe agira z'abandi batari ibibondo bye gusa. Nta mpuhwe agira ni Diamond iri hariya gusa. Kumva za kuvuga ngo rwose ngo nkanjye ngo mubyeyi ngo ufite umukobwa nanjye umukobwa nta mpuhwe uri nta mpuhwe iyo yo kubeshya byose byagaragara nyuma cy'ikigaragara ko kigaragaraho ngaho byonyine ntukeneye no kumuha analyst igihe uzumva Jeannette Kagame cyangwa Kagame avuga ngo ufite impuhwe uzahita utekereza ngo ngiye subira inyuma ngo ati impuhwe zivuye kuri aba bantu uzahita utekereza ko hari ikindi kintu gihari kitari impuhwe icyo batavuze bari kigiye gushaka ntugashake icyo bavuze kuko niko bameze. Ntabwo ukeneye gukora analyse ngo uvuge ngo urabasobanukiwe ngo urabazi ngo nisesengu. Nta sesengu. Umunsi bavuze ibintu bihabanye n'ibyuzi kubijyanye cyane cyane n'uwo muntu uzavuge uti ahubwo reka nshake icyo batavuze kuko nta mpuhwe za Kagame zishoboka, nta mpuhwe za Jeannette Nyiramongi zishoboka, ntizibaho. Abantu bose barabizi aho rero yari red flag. Ntibaye Kagame agiye muri Congress ya SPL ati Miss Rwanda. Really? Congress y'inama idasanzwe ntabwo ari inama isanzwe. Congress y'inama idasanzwe mu bintu byose bishishikaje ni Miss Rwanda. Miss Rwanda ntabwo mvuga ko ari ibintu byoroshye ariko ntabwo ari cyo dariyo dosiye ikomeye yahamagaje Congress ya FPR. Iyo yaba ari byo bari guhamagara bakajya kuri press conference, Kagame akajya kuri press conference agahamagara na minisitiri w'urubyiruko akicara hari bagatangira ibisobanuro by'ibyo bavuga. Ariko iyo bagiye kujya kwihisha muri comfort zone ya FPR muri Congress ya FPR bikwereka ko ari amaguye barimo kuko uburyo ikintu cyabatunguye kibaguye hejuru cyabakanze cyane kinyuranyije n'imibereho y'abanyarwanda cyangwa se n'ibyo uburyo sosiyete nyarwanda ikwiriye kubaho bahamagara inama idasanzwe conference abanyamakuru bakaza bakavuga president akavuga itangaza akavuga ijambo urajya muri Congress ya FPR ntabwo ari igihugu ubwira urabwira abakadere ba FPR uretse ko tubizi ko batayitandukanye. Miss Rwanda rero n'ubundi buryo basanze genda ari ikindi kiryabareze mbere yuko ntinda kugira ngo natabita turi kumwe ahangaha naze kugira icyo avuga reka mpere kuri izi mpuhwe za Kagame n'uyu mubyeyi n'uwo muntu bita Iradukunda mwumve uko yaborogaga atabariza umwana we. Icyo nifuza nifuza ko mbibwiye ababyeyi bose baza akababaro k'umubyeyi k'umwana we ufunzwe atazi umuntu atabizi ababyeyi bose babyumve basabire na nyakubahwa Jeannette Kagame amfashe andebere umwana pe kuko birababaje cyane umwana kubesherwa ngo aratwite mu itangazamakuru bikavugwa hose bakabyararaza rwose amfashe
arebe ukuntu arengera uriya mukobwa akamubohora umukobwa wanjye ni umwana w'umunyarwandakazi ni umwana ukora ibikorwa byo guteza imbere abanyarwanda ni umwana yitangira igihugu ni ukuri bafashe n'imana ibafashe rwose bambohorera umwana kuko birababaje cyane umwana kurara ku isima Karita ntabwo hari byinshi birenze ibingibi ariko byemeza iki mugore umudamu nako umubyeyi hake ntasi atavuze iyo ugeze aho umwana wawe afungwa akajya muri gereza ntutekereze kuvuga ati umwana wanjye ararengana azarenganurwa n'inkiko ukavuga uti ababyeyi bose nyabuna munsabire muvugire mubwire Jeannette Kagame niwe ntabari bikwereka icyizere bafitiye inzego zabo cyo ni kimwe ni ukuvuga ngo polisi niba yizera inkiko ntibazizera gushinja cyane niba bwizera kuko yabaye bizera polisi bavuga bati muzafata abantu bafite icyaha koko ntabwo muzayivugirikaho ibyaha muri adafite icya kabiri ubushinjacyaha ntabwo buzigera butwara umuntu mu rukiko butamaze kumenya ko uwo muntu koko hari itegeko yishe icya gatatu ni uko naramuka nagezeyo ubutabera buzakora akazi kabo yenda n'uyu munsi bakavuga ati burana uri hanze turakurekuye ariko uzitaba urukiko igihe kinini ibyo byose nta cyizere abifitemo nawe abanyarwanda bamaze kugaragaza ko nta nzego zikora mu rwanda ahubwo hakora abantu babiri ni Kagame na Jeannette mu isi imbere zawe Jeannette wenyine ariko ubu baracyabavuga bombi ikindi ndekanze ariho mpera nako nguhera ijambo uyu mubyeyi yaravuze ati ababyeyi bose barabizi akababaro k'umuntu ufite umwana afunzwe hari abagira amahirwe abo bana babo bakaba bafunze yenda batarava mu mwuka uyu mubyeyi hari uwanyandikiye arambwira ati uyu mubyeyi ndiyumva noneho yenda harashobora kumva ko nyina wa Kizito uburyo yashiriye mu mutima we ko Kizito we ntiyataye ntabwo yafunzwe ngo agire akababaro kuko atabona umwana we yidegembya ahubwo yamubonye bamuriye bamusogose barangiza bagakora fake news igamije kurijitimiza urupfu rwe ariko umubyeyi yabibona ko yapfuye yabaye ababyeyi bose nk'uyu nguyu ntabwo nsabira ko ababyeyi bose bagomba kubanza kubura abana babo maherere nk'ari ariko yabaye bose babireba ndumva ashira yo babivugaga ati abantu nubwo atari muri ikiganiro ariko mu bantu bose b'abanyarwanda bamenye yuko nta bucuti nta nshuti ya satani ibaho yenda hari basubiza ubwenge ku gihe bakavuga bati we keneye bagasubiza ubwenge inyuma keneye kujya kukarubana ngo ujye kwigaragambya hariya muri rompwe ariko wifate vuga uti iyi nta leta irimo niba ufata icyo cyemezo tabita ntarajya kubirari byinshi ndibugarukeho kuri uyu mubyeyi ukore niyo ni nk'uko nabivugaga hari ababyeyi benshi baciye muri ibi ababyeyi bakavuga bati nyina wakize itararize twamwumvise yenda bakamusengera mu mitima nta wigeze utabazanya nawe ntabwo mvuga ko ababyeyi bakwiriye kubabara muri aka kageni nk'uko uburyo mama wakize itababaye ariko nk'uko uyu mubyeyi avuga ati nyabuna ababyeyi mumvugire muntabare bibuke n'abandi bose babuze abana babo mahere hari mama Alexia Mpene mvuga hari wa Kizito banyarwanda mureke kuba bantu bindeba reka nguhe ijambo Jean Paul mpereye kuri aha kuri uyu mubyeyi n'aka gahinda afite yewe ntekereza yuko ababyeyi benshi muri kiriya gihugu nuko batavuga kubera bwa bwoba batewe ariko they feel it bafiringa agahinda akababaro mama wa Kizito niwe warutanzeho urugero mama wa Kizito afite mama wa Kizito yagize mama wa Alexia Mupende n'abandi abo ni uko ari abo tuvuze urubyiruko rwarashize muri kiriya gihugu ese umubyeyi uretse ko ubutwari busumbana abantu bose batagira ubutwari bumwe ngo bahaguruke bavuze induru nk'uyu ugira ngo hari umubyeyi utaramburwa umwana muri kiriya gihugu
akarenga none se none se kuri icyo ngicyo avuga avugira ngo nyabuna mutabarize mumfashe mutabaze we yumva ko umva ntuze nari ngiye gukoraho uko mbitekereza ukurikije uku kuboroga uyu mumama afite urumva urabona ko nawe nta espoir afite ku mwana wagaruka cyayafite kumva umwana bamukuye muri muri Eglise bakamuhamagara ngo ngwino ribe ikamuhamagara azikugiye muri ribe abenshi batagaruka ni ariya marira ni kujya kuboroga afite kuko chance abona niwe wavuze uti ntabwo yizeye police ntabwo yizeye ubutabera ntabwo yizeye ntabwo yizeye ntabwo yizeye ashobora kuba n'uyu Jeannette ari guhuruza atari uko amwizeye ariko arareba agasanga akora iki ariko niba yahamagaje cyangwa se yatabaje Jeannette Kagame uyu mubyeyi abikuye ku mutima yumva ko akwiriye kumutabara ndagira ngo kumuca intege ndumva iryo jambo ntashaka kurikoresha sinzi iryo nakoresha ariko ndagira ngo mubwire ko ari gutabaza ikibura tabaza dayimoni ari gutabaza uri inyuma y'aya mabi yose ari gukorerwa abana babo ari gutabaza abarenze ubugome bwa Sekagoma sinzi ikinyarwanda umuntu yakoresha birarenze ndagira ngo uyu mubyeyi mubwire ko aka gahinda afite ni yitabaza imana yonyine kuko iki gihugu kiyobowe na satani kikayoborwa na satani kazi ariwe Jeannette Kagame aji satani akaba Kagame umugabo we nibo baba bari inyuma y'iri kinamico ryose rikorerwa muri iki gihugu nibo baba bari inyuma y'uku kwica kurasa gutoteza yaba abanyarwanda ariko bakarangiza bavuga ati nyaboneka perezida wacu nadutabare none bagire bate ko abandi bantu bose basanze barabica barabamaze aho hasigaye n'ugupfunda umutwe n'ugushaka aho bapfunda umutwe bararebye basanga hasigaye ari kwa Kagame nabo ariko nibo abo batabaye bamaze kubivuga nibo babamaze ahubwo ni nko gutanga abagabo ni nko kubabwira ati ahangaha nta kindi cyagukiza keretse tani inkuru nyine iramutse ihuze uti nisubiyeho ariko niyo mpamvu erega biriya bintu byose ni ukubera ko FPR itabyumva buriya hari igihe bo babyumva FPR ibyumvise avuga ati nyabura rwose nta wundi twabwira keretse nyakubahwa Perezida Kagame niwe mwenyine uri twumva niwe wanagira icyo akora biriya ni ugusebya iyo ubu mukuru w'igihugu ni nko kwerekana ko koko ibindi byose bidakora kandi nabwo bikagoroka ku mutwe wawe we Kagame akavuga ati ndakomeye ni njyewe bavuga ni njyewe basanga ni njyewe gihangange njyewe babona nduta inkiko babona nduta ubushinjacyaha babona ari njyewe utegeka ibi byose ntatekereze ko ari ikibazo gikomeye cyane kimugaruka ku mutwe akavuga ati harya ibu koko ni njyewe wari ukwiye kujya nzanirirwa mvuga ihene uribye nyabona perezida wa repubulika ubingarurire kuza kuvuga ujya Kagame birarenze kuza kuvuga za mukorogo z'abagore za mukorogo narabyumvise Rwanda baramukritise baravuga bati nyabona ati Kagame niwe utumenyera ati niwe utumenyera bitewe za mukorogo niwe umenya aho bazibitse niwe umenya ibi n'ibi ibyo nabyumvise mu Rwanda ntabwo nabyumvise muri opozisiyo nyumvise mu Rwanda ariko Kagame ukuriye gato rero akajya mu ntebe nka Herode ati ya ndakomeye abantu bose nibyo bavuga ariko bijya bintu ubundi ahandi birakatirwa n'imana bikwereka yuko igihugu cyaboze ntaragusubiza ijambo Jean Paul ndagira ngo mvuge gato kuri ibi bintu bya Miss Rwanda ukuntu byatangiye koko wumva yuko ari kinamico ari wabikomojeho ukuntu Jeannette yahise agira impuhwe all of a sudden ako kanya utazi ahantu bivuye Jeannette ava mu mwobo ava hariya aza yiruka ati ni njyewe mubyeyi nanjye mfite umukobwa ni kabiri kangahe Jeannette agira impuhwe nk'umubyeyi
imuweze kwa kugendaga akica abandi bana babandi akabamara bitangira ari ama audio yasohotse bwa mbere warabyumvaga yuko ari ibintu by'ikinamico reka ne kuvuga ne gutinda kuri iriya yasohotse mbere ngo yabaye hagati y'uriya musore ishimwe Dieudonné wo bita ngo Prince Kid nuriya mukobwa wabonye ikamba yitwa nde hari wabonye ikamba uyu mwaka not now erase ndabona ariko muheto muheto tutagiye kuri ibyo hari indi audio yasohotse y'umwana w'umukobwa avuga ati yewe mbega ibintu ni ukuri kw'imana umva yewe muri rwanda muri misi rwanda birashyushye umva umuntu wumva ko ari bya bindi by'udutiku duteye isese atumva ati erise uriya iradukunda niwe amfite wikurura kuri ishimwe Dieudonné urabona Dieudonné ntabwo yigeze amukunda uriya mukobwa n'uyu nguyu bavuga uyu bafunze narayumvise iyo ngiyo yego ibi rero byanyibukije urabona hahandi ikinamico ryabo riziramo ibi byanyibukije umunsi bishe uribuka bica umudamu witwa Christina iribagiza hakaza umugore witwa Beya akaza yiruka n'ukuri interahamwe zitwiciye umuntu yewe umudamu ngo umugore witwa Beya utuma abantu batamenya uwo ari we kandi afite umugabo witwa Bayingana uzwi cyane uwo Beya n'umugore witwa Bayingana uzwi cyane mu bintu byo guhamiriza bya FPR wera yes Beya uwera nibyo uwo mugore wa Bayingana niwe waje avuga ukuntu interahamwe zica uwo mudamu neza ni nkiringiri by'uyu mukobwa wavuyiye waje nk'iyagatera ati yeyeye ati nyine ati murabona ati ni ukuri Erise iradukunda niwe wikururaga kuri uriya muhungu ishimwe Dieudonné ntabwo yamukundaga yari yamaze no kumutera inda dore ngibi birimo birazamuka aka kanya urabona ni ibintu biri planned from kuva bitangira from the beginning to the end byaraplaninzwe na Jeannette Kagame nako gatsiko ke kabo ba misi ayakoresheje aribo ba muheto njyewe ntekereza ko uyu mukobwa yaje muri misi Rwanda ari kuri misiyo uyu miheto ari kuri misiyo ntabwo nshaka kuvuga ko uyu musore ishimwe Dieudonné yabataragize icyo akora nabo bakobwa birashoboka ariko ibi bari kuzana byo kuvuga ngo yabuse sexual abuse aba bakobwa yarayibakoreye ntabwo aricyo cyaha bamushinja barimo barashaka kumutwara narabivuze no mu kiganiro cy'ubushize ibyo twumvise byonyine mu majwi ye nta kijyana kuri crime kugeza uyu munsi byamamini nta kijyana kuri sexual abuse kugomba gara abantu biganirira umwe adatinya undi amusaba raidi amubwira ati ntwara ngeza aha akamugeza turakoze kuma raidi ibintu nk'ibi ntabwo ubundi umuntu utinya ko ntabwo wakwemera no kujya modoka avuga ati nsiga aha ndahamagara koronere miheto muheto aze kuntwara cyangwa mama cyangwa iki ntabwo biriya byo twumvise byo harimo ibibazo byinshi tudashobora gusobanukirwa urumva kuko ntabwo ibyo twumvise warabyumvise nawe oya kubyo twumvise nta kirimo okay ibindi rero ibindi bavuga nabyo nibyo navuze ntitugomba kubyirengagizaho gato kuko twe ntabwo turi guverinema number one ariko turebe ku ruhande rwa guverinema icyo yakoze iriya Miss Rwanda wagira ngo yaberaga muri Bahamas Miss Rwanda niho yaberaga ntabwo ibera mu gihugu cy'u Rwanda ntibayikurikiranaga ntibazi iberamo iya mbere igacaho iya kabiri igacaho iya gatatu igacaho iya kane igacaho urumva bagasa naho bakangutse bati ibintu byaraciye wagira ngo ntibaga kubita kandi byaravuze wagira ngo urwanda byaravugwa ni ibintu rero birimo iyo amaguye FPR ntabwo ikimenya kwihisha kubera ko ikinyoma cyaheze ko buri muntu wese akemera bashaka no kwihisha bagishaka no kwihisha nta inyungu bafitemo ndagira ngo ukomeze
dusoza ntabwo bakirishoboye mu Rwanda ntabwo ari kuvuga ngo ntabwo ari kuvuga ngo ntibagishaka kwigisha ntabwo nuko bazi ko babeshya batabeshya ntawo banyomoza bamaze igihe babeshya ibibeshyo byarabashiranye ntabwo bagishyiramo ntabwo bagishyira imbaraga mu kinyoma kuko hari igihe kera wabonaga nyine bashaka imbaraga gushyira imbaraga mu kinyoma bagatekinika kuki batakishyiramo imbaraga kuko ntacyo bihindura babashatse babeshya batabeshya ni hahandi ntawe bisobanuraho bamaze kubona ko u Rwanda rwaremeye byararangiye twarafatishije icyo twavuga cyose nyamara abanyarwanda baragenda bakanguka izuba ritari buve uyu munsi abanyarwanda bakaba babyemera kuki genda bazakanguka nibyo navugaga ni igihe kiri hafi kubera impamvu z'uko buri muntu wese azareba inda ye agasanga nta kintu kiri donc avuga ati what is in for me mfite mwiki ariko ibya Miss Rwanda nagira ngo mureke uyirangize angaruke ku yenda turagaruka hanyuma ariko ugaruke kuri biriya bintu byo kubona exploitation y'abana bakobwa ariko reka nkubaze akantu kamwe wenda ukora komantere za nyuma kuri iyi ishusho wibuke yuko nubwo bataratubwira yenda ibyo bamuri iki na ruswa ze ngo zishingiye kuki nubwo bavuga ko ari ibintu bya infrastructure n'ibindi wibuke yuko ariwe wabaga no muri mu muco wa Nyarwanda ari naho na za misi zirimo ariko akaba noneho mbere yuko aba muri iyo ministeri tabita iki kintu gihayirayite mu gisurinye yari muri ba bantu bigisha ubutore aha sinzi ko muri audio mbifite ariko hari ahantu yabwiye abantu bavuze bati uyu muntu yigeze no kwambura abantu ubutore ngo kubera ngo imyitwarire mibanza uwo bashaka kuvuga ari wa mukobwa waririmbye ibyatsi ntibuka neza izina rye ariko umuntu nk'uyu nguyu oya Grace no ntabwo yitwaga Grace umukobwa uririmba oya je dute ntabwo yitwa ntabwo yitwaga ntabwo yitwa sinzi niba ariko yitwaga ariko jye ni mwe mu baririmbyi nikundira jyewe mu Rwanda ba entertainer yitwa Oda Paccy sinzi niba yeguye ari izina rye ariko yitwa Oda Paccy yigeze kumwambura iby'ubutungo ubutore ngo amwambuye ishema none ubu ngubu we kandi wibuke ko nawe mu nama ya FPR yisabiye ngo bajye babambura ibintu ngo gihe ngo batitwaye neza ndagira ngo usubire kuri Miss Rwanda n'uyu muntu ufashwe nk'amata y'abashyitsi uriho ari umuco ari ibyo avuga byose we akora ibinyuranyije nabyo reka ngo usubize ijambo dusoze iyi ngingo tujye kuri ruswa yo mu Rwanda mbaho ibya Miss Rwanda n'ubundi nasaga n'ubirangije gusa ni ibintu bibabaje ukuntu aba bantu ariya masatani twavuze haruguru aho y'exploita bakora exploitation mu bana b'abakobwa b'abanyarwandakazi urumva si buri muntu ni ubucuruzi babakorera ni ese hari igihe nibaza ariko mwukagira imana aba bana b'abakobwa badafite kivugira ba bagore ngo bari mu nteko ntawe uzumva yahagurutse byibura ngo anakurikirane kuko ibi bintu Jeannette Kagame akorera arimo barimo bakorera aba bana b'abakobwa nawe yivugira ati nanjye ndi mama w'umukobwa bajya batekereza ko ibi bintu bishobora kuzabagaruka bidatinze arishe bakoze ibyo bakora byose none n'abana ndebera ibintu bari gukorera aba bana erega ntabwo bararangiza ntabwo ari iradukunda bafunze bashobora kuzafunga n'abandi uzahaguruka akanga gushinja uyu muhungu ibinyoma nawe azakurikira iradukunda Elsa bamarire muri prizo abana bashiriraho misi ijye yaba misi ibi ni agahinda nk'uko wari wabivuze nanjye nkomeje guhamagarira ababyeyi nimuhaguruke murwane ku bana banyu babara ababyeyi ababyeyi babyaye abana b'abakobwa babara ababyaye abana b'abahungu abana b'abahungu nabo babamariye iwawa
baba beshyira ngo ni emoji ngo ni ubusinzi abana bagera muri iyo myaka ntibace muri ibyo ngibyo nibangahe abana baba jene uzasanga badahura ngo bagwize urugwiro basangire binywera inzoga nibangahe ariko muri kiriya gihugu wo bafashe badashaka ngo yanyoye inzoga ni wawa bakajya kumukubita bya bishinge ya miti noneho bose bose bakabagira abasazi babyeyi muri mu gihugu cy'u Rwanda nimuhaguruke murwane ku bana banyu muvuze induru kwirirwa muvuga ngo Jeannette n'abatabare Kagame n'abatabare abo ngabo nibo baba Mariya abana nimuhaguruke isi yose ihaguruke abatwitinga batwitinge ababwira amahanga bayibwire za human rights dutabarize aba bana kuko bari mu kaga gakomeye urumva araho nabangarukirije Jean Paul ku kibazo cya Miss Rwanda urakoze cyane tabitareka ngaruke gato inyuma nanjye nkangurira abanyarwanda kuri ku bibazo bya rusesa bagina n'amafaranga y'u Rwanda aho zimvuga ukuntu leta y'u Rwanda ubu ngubu muri ino minsi mu minsi iri imbere kubera urubanza bwo bumaze kugaragara ko izaruburana igiye gutangira ko ari amafaranga bazasaba y'abaroya reka tureke yenda nayo bazasaba bariho basaba kwishyura ariko mbere yuko bajya kuri ayo ngayo miliyoni 400 abaroya bazaburana ziriya manza ni amafaranga icyana ryo nahoze ni mukansubira inyuma ntekereza Roza wacu Karenzi wacu abo bose ubu ngubu banzwe kuruta bari nanjye koresha ijambo ribi ariko rekana ryihorere bahagaze nabi cyane bari ahantu habi cyane abo Roza wacu bavuze ati muhagare mujye mu muhanda mugire gutya mugiye gutya mu minsi iri imbere nimutabona bahagarukije abanyarwanda ngo bagiye kwigaragambya contre Amerika etazini bashaka kashe z'abanyarwanda umucuruzi mu Rwanda bagira ngo mutangire mu byandika abacuruzi ari mu Rwanda mu nyandikire kuri 508-3-5-7-1 nimero mushobora kuyibona kuri iki kiganiro 508-3-5-7-1 nibatangire kuko ndabizi ko biri hafi ntabwo ndi umupfumu nanubwo ndi n'umuhanuzi ariko batangiye kubabwira bati konte zanyu hariho amafaranga angahe dukeneye kimwe cya cumi bike bibiri bya kangahe kuko ari amafaranga yose bazayakura mu baturage bagiye kubwira abaturage bayatange miliyari 400 imbuzi bazigurishe icyo bagira gute nibaramuka koko babaciye bavuga ko urwo rubanza rubahama kuko hari ibintu bimwe bakinisha ubundi iyo bavuze ngo ugomba gusubiza tuvuge baramutse uyu munsi batitabye kuko ndibaza ariyo mpamvu dufite iriya press conference batumiye abantu nanjye ndimo kuza kuye n'abandi mwese ntabwo ari ibivuga ngo ngo turi selected nuko yenda ndi kuri mailing list mushobora kugenda namwe mukumva ibyo bazahavugira ni ukuvuga ngo bazavuga update ya ruriya rubanza cyangwa se yenda n'ibindi da nibwo batabivuga ariko tariki bari babahaye kugera kwa munani zaba yararangiye ni ukuvuga ngo nibiramuka batitabye cyangwa badatanze igisobanuro cyo kuvuga ati muduhe ikindi gihe nabyo tuzabimenya leta y'u Rwanda iramutse itagaragaye bakora ibyo bita default judgment cyangwa se gutindwa utaburanye iyo default judgment iramutse ibaye bashobora kuyikuraho nibyo baramutse bayijuririye mu gihe cya vuba kandi bagatanga impamvu zumvikana ariko ayo mafaranga niyo ashaka gutindaho kigali amafaranga irayafite ariko iyafite muri FPR bariya bacuruza bitwa ba kanyombya abandi bose ufite kashe bagiye kujya babwira ati niko gukunda igihugu muzane niwe gusase bariya bose bafite za konte hariya babwira ati muzane ibyo ngo ni ugukunda igihugu konte bagiye kubanza bazifite zose barabikoze ku ishema ryacu babikoze kuri Roza wacu babikoze ubu ubujura bwose agaciro ishema ubujura bwose bugiye kongera gutangira bashyira abaturage mu muhanda
bamaganye ibya rosesta bakina dore ndabivuze mbivugiye ahangaha ejo nimubona muzabyibuke ko mwabyumvise kuri radio tewe mu kiganiro ni ndagira ngo ubwire abaturage nabo bacuruzi niba ufite kashe yikomereho kuko FPR ntizishyira umwana wawe ishuri FPR ntabwo izakuvuza warwaye ahubwo izaguha ikinini cy'ingusho mwimenye uburenganzira bwanyu banyarwanda ntimuzabyo ntimwaburiwe ariko nzi ko aricyo kigiye gukurikiraho reka njye kuri iyo audio ya Bamori mwihangane gato ya kuri Miss ibyo yavuga kuri Miss ariko ni amasegonda make hanyuma tukajya kuri Rusko kubivugaho nko mu kwa mbere no mu kwa kabiri nari ndi ku aplica principle ya journalism yitwa shaking a tree uzunguza igiti ukareba ibintu bivamo bakora ndakava mwaka utaha ngo twaduze ko Miss Rwanda yutayizaba tukohereza yo mu agent nyine nari mwamubonye that's the stage yari yamaze kuboneka wagombaga kubikora ariko kuri iyo case ya Bamoriki byabereye kuri Ligas right aha ni ibintu bibereye rero abari abantu benshi ni case ya Ruswa bari barimo ibye nagira gusa ngo dukotire kuri ikintu cya Miss ndetse n'amabanda avuga ko yaragiye ndabita amabanda ariko n'abantu bavuga ko bagiye gukora iperereza ngo ryijya Miss ngo yarabiteguye ubwo yenda hari ni ibintu byo kuri Instagram n'ibigufi n'uwabimpaye avuga ko nyine imitego nk'iyi ngiyi uburyo bayikora reka rero ngaruke kuri ibi bintu mu myihanganire turatindaho gato ariko nayo nkuru duhuri busozerezeho ndako yodira atindaho gato ariko nkuru dusozerezeho ni uburyo abanyarwanda barimo kuvuga mu gihugirwa Rwanda imbere abanyamakuru b'u Rwanda barimo bavuga ibijyanye n'iri n'uburyo bafata Bamoriki mu buryo butandukanye n'ubw'abandi tabita ubyumve witonze ndagira ngo nugaruka nze kuguha ijambo wibuke abantu benshi bagiye bafungwa koko no gutavuga amazina yabo abo wumvi hari abo tuzi bariya mwagiye mutabariza by'umwihariko babujwe kurana bari hanze batarariye n'ihene y'umuntu ariko wibye amafaranga y'abaturage imisoro y'abaturage magana miliyoni magana uyu munsi akaba afashwe nk'icyana cy'ingagi bavuga bati ntiwajye muri gereza kuko utazongera kubona amazi ashyushye reka mwumve ibyo hari umudamu nkurikira cyane mu gihugu ufite radiyo yitwa Mama Rwa Gasabo afite izina nk'iry'abarusiya bari Paskovi bari Kovia reka twumve reka mwumve ibyo audio yavugize mu biganiro kuri iki kibazo cya Bamoriki uwo muntu bamurega ruswa se ndimunshakira izina rye se niyari nine afite yari akurikiranyweho icyaha cya ruswa ikimenyane n'ikene wabo uramwibuka uwo nawe bamufunga iminsi 30 y'agateganyo oya bamusabira igifungo cyo gufunga iminsi 30 y'agateganyo ariko urwo rubanza ararutsinda aburana adafunze hari umudamu wo muri rab Dr. Gahakwa Dafroze yafashe ate aha umukora isoko mu isoko sinkubeshya mbere mu mwenda nange nkagondongorera umwana ngo mwime isoko ubwari yaragumiwe oya ntabwo ni kugumirwa nawe bivuze ariko umuntu ukora umurabyara uburenganzira bwe bitari muri gahunda za leta ariko nk'umubyeyi yumvaga inyitura nikwiye umukwe umukorerwa n'umuntu ukomeye mu kinyarwanda amuha isoko bamufunga nawe yaburanye adafunze sibyo rero kuri ribu bamufunzeho ariko bukeye baramurekura ubwo basanze ibimenyetso bidafatika ariko muri abo bose ntawigeze afungirwa iwe mu rugo ikindi iyo dufite abantu bakekwaho ibyaha nimo ndavuga simvuga iby'amategeko ateganya nimo ndavuga uko tubona ibintu bagabo akaba yibye televiziyo twovuga nari mfite urufunguzo n'iyo watanze urufunguzo bwo kuzakingura kuri iyo nzu ngo wibe televiziyo tukaba dufite umuvandimwe hano usa cyane udufata amashusho niwe waguze televiziyo
abantu bose yo rimbi bagezeho n'ushinja cyaha abantu bose bagimageragere ugura ibijurano nabigurishije nuwo murangiye aho byibwa n'uwatanze urufunguzo byose nuwo murangiye aho byibwa n'uwatanze urufunguzo n'uwibye abantu bose nta n'umuhurana adafunze aba aba bantu bane bagiye muri gereza kubera televiziyo idahagaze na 50 wenda nishaka igure 400 gusa nyine umuntu wari umeze utyo noneho ejo bundi bwo numvishe no kumuhima ngo wari wikoreye televiziyo afite ngo umutarimbwa n'umuhoro baramurashe ikintu kiri nahise ntekereza ubwo bamurashe ntiyaguye televiziyo ikameneka bavugana kandi icyo bazomba gitameneka baramurashe kuko ngo yarwanyije inzego z'umutekano n'abantu mwe muri iyi si abantu bazarutana kugeza ingo n'ibihumbi icyo kubwira ko abantu barutana ni uko niyo tugiye gushyingura kumva aho duhamba amasanduku adasa amarimbo adakuza icyo nkunda intumbi zo zirasa kuko nta n'umwe uhamagara ngo yitaze ariko impamvu ibyo ibonavuga gutya niyo bibiliya dusoma igitondo n'ikigoroba batubwira ko uburyo no mu ijoro abamarayika badakoresha inshingano zimwe barabutanwa rero no mu ijoro abantu barabutanwa abamarayika bafite nabo barabutanwa mu nshingano bakora nawe no mu isi rero turabutanwa ibyo ni ibintu biriya bitazageraho bijya wa mugani uzajya mu isanduku y'igihumbi undi azajya mu ya miliyoni undi ajye usibye ko basobanurira bamaze kugera bose nuko bapfa aho ngaho n'ubundi imana yageze kuri kw'imana ni hamwe gusa naho ngaho aho yari ahageze ibaseriye ariko ibindi byose naho baranakubeshya ngo bose baravuka ariko wagihurika ngo abantu bose baravuka umugore w'umuvunguza nyabugogo utwite inda y'imvutsi y'igiseke imufashe yirukanka ajya kumuhima basanga hatonze umurongo batinda kumugeraho akana akabyarira muri korodoro bakomeza bagenda n'iki umwana akaba aravutse reka se ntuza bazabyara umujyi wa dekore ahantu hose ko runaka yavutse umunsi wese yabaho umunsi w'imigani gusa abantu rero abanyarwanda bazi imigani ejo baciye imigani kubera nko mu masaha 5 za 6 ngaho niho byatangiye hatangiye haza twita z'abantu bavuga bati nashakaga nyirango mugenzi wacu ati nari ndimo nshaka nyakubaho honorable Bamporiki ati na visi meya w'umujyi ushinzwe imyubakire mpabwa n'amaguru merari atariko ati simbabonye atariko nta kibyo bari busubize na ribu yamfashe ikabimpa amakuru ati niba bari kumwe ati ntabwo mbi ariko icyari kirimo umwanya maze ntabasohoye indi papote aterwa ati amafi atabarabye amakuru dukora mu barabye nuko ari amafi bashobora kuba yamaze kurobwa ntabwo yarobereye kubera kwa gukomera twavugaga mu by'ukuri abantu reka wenda babanze bumve ijwi twakuye kuri mugenzi wacu wavuganye n'umuvugizi wa RIB y'u Rwanda Dr. Thierry Murangira Theogene w'ikinyamakuru Ukwezi baganiriye mubaza ibibazo bimwe na bimwe nyango wenda abaturage abadukurikiye mu kiganiro babanze babyumve umugenzacyaha wese uri gukora iperereza afite uburenganzira ahabwa n'itegeko kuba ashobora gutegeka ukekwa ibyo agomba kubahiriza rero bimwe mu byo umugenzacyaha yamutegetse harimo kutarenga imbago z'urugo z'urugo rwe kutarenga imbago z'urugo rwe ni ukuvuga ko hari umuntu ucunga umutekano w'urwo rugo wamubuza kuharenga cyangwa gusa nuko agomba kumvira ayo mabwiriza akaba mu gihe wenda yajya hanze y'urugo rwe yabihanirwa wenda twaciye muri detaye cyane urumva ko ibindi byose iyo urenze ibyo bategetswe n'umugenzacyaha ubungubu uba ushobora kubihanirwa kuko uba utangiye kunyuranya n'ibyo amategeko asaba ntabwo abanyarwanda benshi bamenyereye kumva ko umuntu yafungirwa iwe mu rugo kuri iyi kesi arabibaza bati ni uko ari umuyobozi mukuru cyangwa wenda biterwa na sirikositansi z'ibyakurikiranyweho ntabwo ari ibyo ngibyo ntabwo ari uko ari umuyobozi cyangwa yari umuyobozi ntabwo ariyo mpamvu ahubwo wenda ni uko byamenyekanye kuko byakozwe ku bari umuyobozi ariko izi ni puratike zisanzwe zikorwa n'ingingo ya 67 irabitegeka ingingo ya 80 irayitegeka mu gitabo giteganya imiburanishije n'ibyishyuzo byaho umuntu ufungiye mu rugo kuko tuzi ko nyuma iyo rimaze gukora dosiye yishyikiriza ubushinjacyaha hakaba hatangira kuburanishwa detansiyo iyo bigenze
umuntu wari usanzwe afungiwe mu rugo abana bashobora kubona na detansiyo cyangwa kuko ari mu rugo detansiyo ntabwo iyo umureba ubwo wenda ubwo ntabwo ubungubu nadesida ngo bizagenda gutya cyangwa bizagenda gutya ubwo bizaterwa n'uko umushinjacyaha azabibona kuko ubugenzacyaha buzakora dosiye yo mu iperereza ry'ibanze bushyikirize ubushinjacyaha nabwo bukore ibibazo byisumbuye ubwo ubushinjacyaha nibwo bwazabireba gutegekwa hanyuma amakuru yitabwa muri yombi cyangwa se yo gufungirwa mu rugo kwa Bamporiki Edouard yatangajwe ari umuntu umwe kandi abantu benshi bamenyereye ko icyaha cya ruswa kenshi gikunda kujyana n'uko uwatanze ruswa cyangwa se uwayakiriye hatabwa muri yombi abantu barenze umwe hari abantu bandi bashobora kuba bari muri dosiye imwe na Bamporiki Edouard ku cyaha cya ruswa kugeza ubu ngubu iteza niwe riri gukorwaho ariko hari abandi babajijwe bikiri mu iperereza n'ubundi ni mu byavuzwe ku mbuga nkoranyambaga hari abavuga yuko dosiye ifite ayo ihuriye na Visi Meya w'umujyi wa Kigali ushinzwe ibikorwa remezo ndetse n'ibindi hari aho byaba bihuriye ubwo sinzi icyo waba ushatse kumbaza ngo hari aho byaba bihuriye buriya umuntu wese twumva ashobora kuba yatanga amakosa ku cyaha gikeko kuba cyakozwe buri wese yabazwa rero kubazwa k'umuntu runaka ntibyavugwa ko hari aho byaba bihuriye kuko kuba ngo hari aho byaba bihuriye ubwo ushatse bishobora kumvikana ukundi ariko buriya umugenzacyaha ashobora kuba buri wese ushobora kuba yamuha amakuru ku cyaha icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyabaye n'ukeko kuba hari amakuru yaba afite niba atari ibanga Visi Meya w'umujyi wa Kigali nawe ari mu babajijwe kuri icyo cyaha Bamporiki akurikiranyweho we hari ibyo yabajijwe ku giti cye ariko ntabwo afunze kugeza uyu munsi ntabwo afunze wumva uko yashubije ariko tugaruke twibaze kubera iki kuko n'umunyamakuru uburyo yamubazaga wumvaga nanjye nibaza kubera iki nta n'ubwo aranibaza hoto kuko buri wese kubanza bareba itangazo rikimara gusohoka ryo muri perezidansi rikimara gusohoka ryo kwa Prime Minister hari ubwo nari mbona risohoka babarungira ngo babonye ukuntu waje bakaza komenti birajya ntitwabiganira ni era niyo mpamvu rero mbona nyine icyo ntabwo ari cyo ushaka kuvuga nashaka kuvuga nyine ko nayo yahise yihutira kugira iki guhita isohora itangazo noneho igaragaza ko umuntu wavuzwe muri muntu zo mu itangazo rya tutsi muri bya minisitiri w'intebe ryerekana umuntu ko hari ibyo ageze iki hari ibyo akurikiranyweho niho bari kubasoza iryo tangazo bavuga ko aciye kuba bijyanye n'iki na ruswa ariko reka tubwize ukuri abantu mujya musoma raporo y'umuvunyi ivuga ruswa hasohokamo abapolisi bato ba gitifu w'utugari ba daso abamotari abaturage bari aho abashoferi b'amakamyo abantu bameze batyo igituma wumva abantu bose bari baciye umugani kandi cyari icyaha gishingiye kuri ruswa cyakekwaga bavugaga bati isi nini noneho iguye mu rushundura ariko byanze ruracika rwacitse ruri he iri he ku izindi zose iyo baziro byo batubwira bati umumotari wafashwe n'umupolisi wafatiwe ibunaka yakira ruswa yahawe n'umumotari afungiye kuri sitasiyo ya Remera ariko umuvugizi wa RIB yavuze ko hari ingingo zibiteganya ntabwo ari nyine ahangaha niho ushobora kubwira ngo urushundura ruba rwacitse mwabumvise rero ntabwo bariye amagambo urushundura ruracika iyo rufashe ifi nini abatoye izo raporo z'umuvunyi zikagaragaza abatoye ibi byose bikwereka nyine ko integrity atari cyo kibazo u Rwanda rurimbanijeho cyangwa se kiruhangayikishije uyu mugabo afunganywe ni umwe mu bantu bavuga uzwi kuryaho ruswa kuva kera bavuga ko yagurishaga ibibanza inshuro nk'eshatu uyu bavuga babajije hamwe n'abamuri ko ari ba bandi bazwi yari afite dosiye hashize imyaka hafi itanu cyangwa se itatu ine muri ba bandi bavugaga ngo
ujya kuvuga ngo bandi bajya kuvuga ati ubatse ngo utujuje ibyangombwa akavuga ati dore nka profite bati muri karere ntayo dafite wajya kureba ugasanga ngo dosiye barayirigishije kongera ugatangira bushyashya n'uwo mugabo ariko kubera ko Kagame bavuga ati mbafiteho dosiye ku mutwe abo nibashyira imbere bakamukorera amanyanga yabo niyo mpamvu niyo bagize ibibazo nk'ibi bavuga bati uyu nguyu turacyamukeneye yadukorera ibindi yaturira kandi kondo abo ni ba bamporisi abo ni ba Rucagu abo ni abo ngabo buriya muyobozi abo ni ba Rubingisa Pidanse abo ni ba bamwe baba bafite dosiye ziri kuba ari ku mutwe bakavuga ati nuko pfura gatoya gusa ndazura na za zindi zose Tabita ntabwo jyewe ndi buvuge byinshi kuri ibi byinshi babyisesenguriye banabivuze ariko poza iriya ngoma kurenza ni ukuvuga ngo buri munyarwanda we arabibona arabibona nahoze mbivuga ejo bundi ku byandi by'abana ba esikape birukanwe mu mazu kandi ntabwo bazongera kubeshya ati ni urukundo tubafitiye ntabwo bashobora kubibeshya ubu rero noneho nta kuntu bashobora kuzavuga bamuri iki n'umuntu uzwi cyane n'urubyiruko cyane ariko arazwi kubera ko rero urubyiruko rwanyuze muri mu itorero ariwe mukuru w'itorero ibi byose barabibona Twitter baramukurikira afite abantu ba followers bagera ku 140 bamuri byose barabifite baramuzi izi dossier development zose barazi uko nazongera kujya Kagame azajya kubesha ati integrity n'ibindi très difficile biragoye cyane ariko nibura bazavuga ati niko bashaka ko tubaho nabita rero niba ufite commentaire zisoza kuri iyi ngingo reka ngusubize ijambo umva Jean Paul ako kantu wari uvuze ngo kukuntu bamuriki akurikirwa n'abajene n'abantu cyane ryose banze uko bamukurikira ari nako burya banamwanga nigeze kumva abanyamakuru bakora komantere batari kumwe kagira imana bamuri ikintu kubera iki abantu bamwanga cyane ati mwabonye kuri ku mbuga nkoranyambaga ibintu bari kumuvuga ati nta muntu n'umwe ubabajwe n'ibyo ari gucamo bose banezerewe ati bamuri iki aba yarakoze iki ariko rero buriya abantu banyarwanda ni bamoze mbizi baricecekera bakareba uburyo yishongoye Kizito yapfuye bien sûr hari na nababidishye nyine bahora bakoma amashyi ariko hari nabandi baceceka bareba ngo bamuriki ngo yigeze kuvuga muri ya magambo menshi y'ikinyarwanda kinshi ajya avuga aravuga ngo niba ari mu ibutware ngo iyo umuntu yabaga afitanye ikibazo na leta n'ingoma uwo muntu nta muntu wongeraga kumuvugisha niba ugiranye ikibazo na leta muramenye ntihakagire uwongera kukuvugisha ubwo rero ibyo nabyo babimucyuriraga bati none kubanza nawe byamugezeho uretse ko bashatse bitonde bashobora kuba bari kwibeshya abamuriki umugani wawe ni agakino aba bantu barimo nanjye ntekereza yuko amaherezo Kagame azaza ati twamuhaye imbabazi asubijwe mu kazi nk'uko yagiye abikorera za papeti ze zose n'abamuriki rero niko bizagenda wese abandi barabafunga aba banyamakuru barabyivugiye bamuriki wenyine niwe bafungiye muhira uyu muhungu uyu munyamakuru w'ukwezi aherutse gukora ikiganiro sorry excuse me arwaye akantu kagakorora aherutse gukora ikiganiro yexcuse impamvu bamuriki afungiwe muhira ati nyaboneka mubyumve bamuriki gufungirwa imuhira nta yindi mpamvu arwaje umugore murabona umugore wararembye
umugore we yagiye ajya kwivuza hanze birananirana aragaruka nta wundi muntu bamuri iki afite wamurwariza umugore uretsewe ariko mwokagira imana uri ya general general uri uri muri prison ni general inde harya general uri uherutse wapfushije umugore ari muri UK Rusagara General Rusagara urabyibuka ko yarwaje umugore agasaba byonyine kumuvugisha mbere yuko ava mu mwuka bakamwangira ibyo bintu murabyibuka Kagame akanga ko Rusagara avugisha umugore we umugore akarinda pfa adashoboye no kumuvugisha ariko barimo baratera isesemi abanyarwanda bafite ibikomere bafite agahinda kabarenze ngo bamuri iki ngo afungiwe muhira ngo kubera ko rwaje umugore ariko mwuka agira imana ese abo bagenda bagafungira mu maprizo bagafungira mu hariya muri za station za police bakarinda iyo babanigiramo bakarinda iyo babakoreramo ibyamfura mbi harya ni ukuvuga ko baba badafite imiryango baba badafite uwo bagenda ngo barwaze baba badafite nkubwire ibi bintu ni agashinyaguro barimo barashinyagurira abanyarwanda ariko nk'uko nabivuze mbere iri kinamico barimo ryo kujyana ba Moriki kubera inyungu za politike zabo ngewe ntazi ikibyihishe inyuma yenda we Jean Paul hari cyo wabuzi gitumye bari gukora ibi bintu kuko bamporiki ntabwo afunze bamporiki ari muri vacances harimo ari degembyi wenyine arwaje umugore we nkuko babivuze cyangwa nta nurwaye baratubeshya hari ikibyihishe inyuma tuzabona mu minsi iri imbere kagamaza atera iseseni ngo yatanze imbabazi bati perezida w'igihugu ibi bintu bigeze aho birambiye abanyarwanda ariko kandi uranabibona abanyarwanda barimo baratinyuka barimo baravuga wumvise uyu mudamu ukuntu ari kubivuga openly hari n'abandi bari kujya babivuga babyibaza bati niba amategeko y'u Rwanda barayahinduye hakaba hari amategeko yashyizweho yo gufungira abantu imuhira niba yaplike no ku bandi biyaplika kuri bamuriki wenyine ngo nuko ari ministre se ngo nuko ari iki ibyo ni ibintu ni commentary abantu bari gukora bari kuvuga hariya mu gihugu imbere mu Rwanda niba yaplike no ku bandi harabavugaga bati biteye isoni n'agahinda kumva ngo bamuriki bavuga ko yafatanywe ruswa afungiwe imuhira Miss Iradukunda Elsa bamujyanye uyu mwana w'umukobwa bamujyanye kumufunga bamporiki ari muhira ibi bintu ntabwo byemewe mwabagome mwe mwabicanye mwe reka nongere mbibibutse ko muri abicanyi mumaze abana b'abanyarwanda ngo murakina ikinamico kinamico ki ko abanyarwanda bazihaze barambiwe mubageze ahantu ariko amaherezo ngo y'inzira ni mu nzu urakoze Jean Paul kumva urakoze cyane wowe tabita kuri iyo intervention ukoze kuri bamporiki ikibazo ntabwo bazigera bakumva kuko FPR yo iriya niyo standard yayo ibisambo aba mafia nabo nibo bashaka ntabwo bari desi na busa ni nayo mpamvu ubona Kagame ashaka opportunite yo kumubabarira ntabwo rero ibyo twavuga byo ni byinshi birababaje gusa nongere nibute koko nk'uko indirimbo yacu ibivuga igihe ni umunyarwanda ari ukiri kumwe na FPR iki ni igihe cyo kwitandukanya nayo aruta ari bantu bindeba iki ni igihe cyo gufata ku ruhande buri muntu wese areba aho ibihe bigeze arebe koko FPR itari yo nta kintu wakora na kimwe
cyo kugira ngo uyisubize cyangwa uyihubuze kuvuga ngo uyisubize ni nkaho iba yarabwigiye mugira ibihe byiza rabadukurikiye kuri murongo wa telefone ndetse no zatunga kuri YouTube mwari kumwe nanjye Jean Paul Turayishimye ikiganiro ni gihe ni iki na Tabita twari kumwe muri ikiganiro wakoze cyane naho ubutaha wakoze nawe Jean Paul kwirirwa byo biragurwa Ni bo bahari